Good, reka nongere ngo ikaze mukunzi wa The Bonds nkubwire ngo aho uri hose hirya no hino mu gihugu yaba igihugu cyacu cy'u Rwanda cyangwa se hirya no hino ku isi udukurikiye mwifurije ibihe byiza cyane mwifurije wa kane mwiza ari nabatangira weekend no munsi bakunda kwita ngo ni umunsi ni Thursday ubwo wumva icyo cyangwa se umunsi w'icyaka tuba twinjiye muri weekend kugira ngo ibintu byose bimere neza ubwo nawe rwose unkurikiye iki cyaka ushatse wakimara kugira ngo tujyane muri weekend ni weekend y'imiriro izaba ikomeje mu mupira w'amaguru murabizi ni ibintu bikomeye cyane hano turi ku kibuga cya Mumena murabibona ko rwose nahisemo gukubitamo akajezi ka Vision FC. Vision ni ikipe izakira ikipe ya Rayon Sport, ikipe nini mu Rwanda ifite abafana benshi mu Rwanda, niyo mpamvu ari umukino wo kuvugaho muri no weekend. Niyo match nini kuko izaba ku isaha 12 ku munsi wo kuwa gatandatu. N'umukino nabonye muri Vision rwose bagize umukino nakwita ko ari umunsi kuko ni nabyo ni inshuro ya mbere Vision icyiciro cya mbere mu Rwanda ikaba ni inshuro ya mbere igiye guhura na Rayon Sport mu cyiciro cya mbere urumva nta mateka manini bifitanye kuri Vision rero amungana na super manager wavuze ngo ni urushinge rugiye kudoda ikote ni ukuvuga ngo ni ikipe ntoya ni ikipe nto ya super manager yageranyije n'ikote ni urushinge ndetse n'ikipe nini yageranyije n'ikote rinini yitwa Rayon Sport akaravuga ati urushinge rudodikote birashoboka aranya bati ikamyo murayibona ikamyo ino nini cyangwa se zino za rukururana ati iyo ugiye kuyikanika uyitendeka ku ijeki murakabona kaba kari gatoya kakayizamura ikitendeka ku ijeki bati rero iyi Vision rero nayo turayegeranya nk'ijeki hanyuma ikamyo nini ikaba Rayon Sport. Ubwo rero nibyo twavugaho mbere gato wenda yuko tujya kuri uyu mukino tubibutse ko umukino wa Rayon w'ikipe ya APR FC w'ikirarane wabaga warangiye ikipe ya APR FC itsinze ibitego 2 ku busa itsinze Bugesera yari umukino w'ikirane cy'umunsi wa kabiri ku munsi ejo twari twabigarutseho APR yatsindiwe na Lamine Ba ndetse n'umugabo witwa Nibizi Ramadan kuri penalty yari korewe Mamadusi. Ubwo rero APR iza kwitwara neza byahise bituma yigira imbere ku rutondo ubwo ndi kugira ngo twinjire neza muri championnat ibintu byose bimeze neza cyane. APR iri ku mwanya wa gatandatu nyuma yo gutsinda ikipe yitwa Bugesera yafashe umwanya wayo wa gatandatu n'amanota 18 ihigitseho Marine binganya hanyuma Bugesera isubira inyuma ijya mu murongo utukura ifata umwanya wa 15 n'amanota 8 n'umwenda w'ibitego 5 ubwo Etincelle nayo iri aho 14 n'umwenda w'ibitego 4 na Vision zose ziranganya Vision ifite umwenda w'ibitego 3 ubwo ruva yose n'amanota hanga se ni amakipe anganya amanota nuko bimeze muri umukino warayubaye reka rwenda rero duheraho kugira ngo twinjire mu mikino ya weekend ibintu byose bimeze neza. No kuvuga ngo iyi weekend nayo izaba iri mu ma weekend navuga ko azaba akomeye cyane si umukino wa Rayon Sport gusa uhari ku munsi wo kwa gatandatu ari imikino ikomeye cyane tugiye guhera ku munsi wo kuwa gatanu niho ibintu bundi bizabera barabara duhere kuwa gatanu ndabona namaze kubigeraho kuri gatanu ku itariki 29 ikipe ya Police nagiye mu weekend itaha nagiye mu yindi weekend ariko nibyo kuko nibyo nari ntandukiriye 29 saa 9 Police kuri Kigali Pele Stadium irahakirira Amagaju ubwo ni ku munsi w'ejo hanyuma ku wa gatandatu ikipe ya Muhazi izakina na Bugesera Ingoma hanyuma Musanze ikine na Etincelle imusanze hanyuma Mukura ikine na Marine ibuhuye hanyuma
Gasogi ikine na Gorira ni match izabanziriza Rayon Sport ko bazakina saa 9 hanyuma Rayon Sport nababwiraga ihitizamo saa 12 Vision yakira ikipe ya Rayon Sport ku munsi wa gatandatu hanyuma Rutsiro izaba yakiriye Kiyovu ku muganda saa 9 hanyuma ikipe ya Kigali ku munsi wo ku cyumweru Rutsiro na Kiyovu ndetse na Kigali na APR bizakina ku cyumweru Kigali nayo saa 9 izaba ikina n'ikipe ya APR. Ni umunsi wa 11 wa shampiyona y'u Rwanda y'umupira w'amaguru nabisubiragamo ko ikipe ubu shampiyona ubu ngubu iyobowe n'ikipe ya Rayon Sport kabisa niyoboye iyi shampiyona nyuma y'uko isengerera amakipe yose ikamara match 7 nta gutakaza match 7 monsher nta gutakaza. Ubu rero ikaba iri ku mwanya wa mbere n'amanota 23 mu mikino 9 ifite AS Kigali ku mwanya wa kabiri n'amanota 20, Polisi ku mwanya wa gatatu n'amanota 18, Gorira ku mwanya wa kane n'amanota 18, ikipe ya Gasogi ku mwanya wa gatanu n'amanota 15, hanyuma APR ikaza ku mwanya wa gatandatu n'amanota 18, hanyuma Bugesera na Kiyovu Sport nizo kipe ziherekeje izindi. Gatoya reka nsesengure gake ku mukino waduhurije hano cyangwa se nakwita ko ari uwo kwa gatandatu ubwo wenda tuzasesengura umukino wa AS Kigali na APR nawo n'umukino ukomeye kuko AS Kigali kuva 2019 ntago izi APR itsinda. APR rero ni beti noire cyane kuri AS Kigali, ubwo AS Kigali niyo beti noire kuri APR kuko niyo ikunda kuyishobora cyane iyo zitanganyije AS Kigali itsinda. Ubwo nawo n'umukino navuga wa weekend. Undi mukino ni wa Vision izakiramo Rayon Sport saa 12. Impamvu navuga ko uri mu mikino ikomeye, Rayon Sport ni ikipe nini ariko nkuko nahoze mbivuga ni inshuro ya mbere bigiye guhura muri shampiyona bikaba n'umukino navuga ko Rayon Sport iri mu bihe byiza imaze match 7 idatsindwa. Vision nayo iheruka gutsinda Bugesera nyuma yuko ni intsinzi yabo ya kabiri wonye muri shampiyona, ariko aho bikomerera ni kubatoza kuko uyu Abudu Mbarushimana yatoje amakipe menshi, yatoze za Electrogaze, yatoza za Nyanza, atoza za Bugesera, atoza za Muhanga. Ni umutoza umaze igihe muri uyu mupira, yagiye ahura na Rayon Sport inshuro nyinshi. Reka tubanze tumwumve mu kiganiro n'itangazamakuru amaze kuduha, twumve uburyo yiteguyemo Rayon Sport, hanyuma tugaruke tusesengura n'ikinyarwanda agiye kuvuga natwe nicyo turi busesenguremo. Ngira ngo ni ikibazo cyiza. Rayon Sport nibyo irimo iritwara neza, imaze gukora wini 7. Ntabwo ari ibintu byoroshye kuri twebwe, ariko umugambi dufite ni uwo kudasubira inyuma. Imana yaradufashije tubona intsinzi yo kuwa gatandatu, turashaka gukomerezaho. Ntekereza ko Rayon Sport ishobora kuzaba ariyo iri kuri pressure kuruta iyo twebwe tuzaba turiho, kubera ko ishaka kugarda uwo mwanya wa mbere. Ibyo rero bikazatuma natwe twayiprofita tukabasha kuba twayibonaho amanota nubwo bitoroshye. Ni ukwitegura neza, ni ugutegura umukino neza, ni ugukora kuri angre zose, tukagerageza kureba uburyo udukosa twagiye tugaragara haba mu ntangiriro haba no muri iyi mikino 2 cyangwa 3, udukosa tugenda tugaragara muri defense, tukagerageza kudukosora ku buryo iminota 90 twayikora neza. N'umukino wa kabiri Vision twavuga ko noneho umaze kubona automatisme, umaze kubona ikipe yawe ku buryo nta rwitwazo. Burya ibintu byose byiza bisaba igihe, ntabwo ari urwitwazo, ariko ntabwo ushobora kuba ukoze ibyumweru 2 ngo umeze nk'ukoze amezi 2 cyangwa 3. Hari ibyo uba wifuza ko abantu bakina biba bitaragerwaho 100%. No gukomeza gukora, ntabwo biraba 100%, ariko tumaze kugera kuri byinshi byiza. Nimba tubasha gutsinda igitego 1-2 nta mupira w'umuterekano urimo, ngira ngo ni sinye nziza, birerekana ko n'ibindi dushobora kubikora. Bike mu byo tuzi Mbarushimana Abudu ntagashobora wenda muri performance yawe wamakipe wagiye uhura na Rayon Sport urimo iki kidasanzwe n'umwaka uri gukore kugira ngo ahubwo amakipe nanyuzemo aho ntatsinze Rayon Sport nshobora gusanga ariho hakeya cyangwa se wenda tukananganya.
ndi muri AS Muhanga haba kunganya twaranganyije haba kubatsinda twarabatsinze wenda navuga muri Bugesera niho tutabashije kubikora ndi muri Nyanza twanganyije na Rayon Sport ku mahoro ndi muri Kibuye même chose ndi muri Electrogaz même chose ntabwo yego attention ntitwibagirwe ko Rayon Sport abayitsinda ari bake ariko ntabwo jewe navuga ko ntarayitesha amanota narayiyatesheje n'ubu rero nibyo bitekerezo mfite nibyo byifuzo mfite kandi Imana nimfasha nzabigeraho. Tugiye muri team news amakuru ari mu kipe abakinnyi bameze gute se nta muntu ufite duha amakuru niba ari n'abafite amakarita umuntu wese ukurikiye. Nta kibazo na kimwe dufite muri equipe nta kibazo na kimwe dufite yaba hanze y'ikibuga haba mu kibuga nta kibazo na kimwe dufite abakinnyi bose bari tayari. Ikibazo gisigaye mu batoza guseleksionamo 11 cyangwa se 20 bazajya kuri feuille de match. Nta makarito dufite nta murwayi dufite abakinnyi bose bari prêt ahubwo wenda abo twakuyemo n'ubundi bo ntibaratangira gukina na abakinnyi baraba Vision muri deuxième division ariko kugeza ubu ntibarabona ibyangombwa nibo twabashije gushyira ku ruhande ariko abandi bose barahari abakinnyi na Bugesera barahari abakinnyi na APR barahari noneho hakiyongeramo na Faustin wari wabaye suspendi muri match ya Bugesera. Match ya Rayon Sport ni match nini ku mutoza wari wese nkawe nk'umutoza ufite experience mu cyiciro cya mbere mu mupira mu Rwanda ni umukino normalement ubundi ukinwa n'abakinnyi unategurwa n'abakinnyi kurusha uko abatoza bawutegura buri mukinnyi wese aba yifuza kuba yawukina neza kuko ni umukino ushobora guhindura kariyeri ye ni umukino ushobora kumukura muri Vision ukamujyana muri equipe nationale ni umukino ushobora kumukura muri Vision ukamujyana mu yindi kipe ifite intumbero zirenze za Vision. Icyambere rero nizo responsabilité umuntu agerageza kwibutsa abakinnyi hanyuma nawe ukaziyibutsa bien sûr kuko uko byahindura abakinnyi ni nako bishobora guhindura n'umutoza. Icyo gihe rero bisaba ko details zose uzijyamo ntugira akantu mu kibuga usiga utuntu twose ugahakikisha ko wadukozeho donc amayerere agomba kuba makeya muri uwo mukino. Dusoza ejo bundi Rwanda Premier League yasohoye fixtures bigaragara ko APR Sport bizahura kuri june ya karindwi ubona ko bareye bose match ya APR niba ari mu ibyo bishobora kuba avantage kuri Vision ku mukino wa gatandatu. Oya ntekereza ko bitaba avantage kuri Vision kuko umuntu wese w'umuprofessionnel umuntu wese uzi icyo akora afokasinga icyo afite uwo munsi ntabwo afokasinga next week kuko Vision ntabwo ari academy ya Rayon Sport Vision ntabwo ari junior ya Rayon Sport Vision ni equipe iri muri championnat imwe na Rayon Sport ushobora rero gutekereza cyane kuri APR Vision ikagutesha amanota kandi yose yaba ya Vision yaba ya APR na amanota 3 si impamya rero ko iryo kosa barikora bien sûr baramutse barikoze yaba ari avantage yacu twaba profita kuko icyo gihe concentration ibiri hasi icyo gihe rero twebwe tubyungukiramo tukabona amanota 3 dukeneye nubwo nubundi tugomba kuyabona cyangwa se twifuza kuyabona kuko urebye dushaka kuba tuyakeneye kuruta hari uko bo bayakeneye. Nta kidashoboka mu mupira habamo surprise kuko buriya umupira utandukanye n'indi mikino upfa kuba witeguye neza gusa birashoboka cyane ko wabikora ugatungura abantu. Abo muramwumva ati nta pressure ni umukino ukomeye ni umukino wakubakira umukinnyi n'umutoza izina niyo mpamvu tutagomba kuwusuzugura ati kandi ntago dufite ubwoba kuko Rayon Sport yatangiye kwishyira mu mutwe umukino wa APR wo ku itariki 7 ariko twebwe baramutse babigendeyeho twabatsinda muri iyo deconcentration niko nabyita cyangwa se concentration nkeya atariko ndatekereza ko ikipe nk'iri ari ikipe nkuru ibyo ngibyo bitadushyiramo mura cyangwa se ngo bigaragaze ko umukino ntacyo ubabwiye. Hanyuma anakomoza kuri byinshi n'ikinyarwanda yavugaga avuga ko abakinnyi be biteguye ku rwego yaba imbere mu kibuga n'inyuma mu kibuga. Nyuma tuvuganye na kapiteni wabo yitwa James akaba ari umunya Cameroon ukinira ikipe ya Vision umuzamu akaba nawe mu gifaransa cye cyiza hari ibyo atangaje ndaza gato yanza mbicagagura. OK, merci déjà de me passer la parole. C'est un plaisir de prendre la parole en ce jour.
Oui, déjà, mes intentions ou bien mes idées en ce qui concerne le match de Rayon Sport, c'est une grosse équipe de la place, nous la respectons, mais je pense que nous avons notre mot à dire, parce que durant la semaine, nous avons travaillé dans de très bonnes conditions et nous pensons humblement que nous allons aller contre cette équipe afin de jouer notre football et sûrement sortir de là avec un résultat positif qui nous permettra, n'est-ce pas, de rebondir très rapidement dans le classement. Nous sommes en déficit de points et nous pensons humblement que le fait d'emmagasiner au maximum de points nous fera de bien et nous serons dans la mesure aussi de dire ici que nous respectons cette équipe de Rayon Sport. Mais comme je le dis si bien, l'heure est arrivée où il est question pour nous de faire la différence, d'autant plus que nous n'avons pas très bien débuté ce championnat. Et à l'instant où je parle, je pense que l'équipe est en train de gagner en confiance. Voilà un peu. Nous pensons que pour nous, c'est de donner tout ce que nous pouvons ce samedi, afin qu'au sortir de là, nous puissions encore être en main, n'est-ce pas, de gagner une bonne position dans le classement. Oui, le message est clair. Le coach Abdou, qui vient remplacer l'ancien encadrement technique, nous a fait comprendre qu'il est à la quête des points, comme je l'ai si bien dit. Et pour nous, je pense que c'est clair. C'est clair de savoir qu'avoir au maximum de points, non seulement nous sécurisera, mais aussi permettra à ce que les stratégies qu'il met en place pourra, n'est-ce pas, trouver, n'est-ce pas, comme c'est un bon fondement. Et à la suite de cela, nous sommes convaincus que dans les jours à venir, ça nous fera énormément de bien. Le message, il reste le même, de savoir que nous avons besoin d'eux, plus qu'à jamais, leur soutien, et surtout de savoir les encouragements. Parce qu'une grande équipe aussi, c'est celle qui sait à un moment donné se montrer digne avec ses supporters. Donc je pense que jusqu'ici, on a traversé beaucoup de choses difficiles ensemble. Il est aussi question pour nous ensemble, n'est-ce pas, de partager des moments de joie. Et je pense que cela passe par le fait de savoir qu'il faille qu'ils viennent au stade nous encourager. Et qu'ensemble, comme je pense le match de Marine, où j'ai vu je vais dire, des supporters qui ont été, n'est-ce pas, rassemblés massivement pour venir nous encourager. Et ça nous a fait énormément de bien de savoir que lorsqu'on marquait 1 but, 2 buts, 3, 4 buts, les tribunes tremblaient. Donc le message est clair, qu'ils viennent nous supporter. Nous avons besoin d'eux. Et après, c'est le 12e joueur. C'est important pour nous de savoir qu'ils sont avec nous, pour nous soutenir, n'est-ce pas, dans ce match. Voilà un peu ce que je peux en dire. Oui, beaucoup de clean sheets, c'est à ça que je suis appelé. Je suis gardien de but. Mon devoir, c'est de représenter valablement l'équipe de Vision et de savoir que dans mes filets, je n'encaisse pas de but. Ça me fait non seulement de bien à moi, mais aussi à l'ensemble de l'équipe. Donc, il est clair pour moi de savoir que avoir des clean sheets au maximum, ça me fera énormément de bien. Vous avez les informations sur les attaquants de Rayon Sport? Ouais, je peux dire que c'est une équipe, pour peu de temps que je les ai vus jouer, je peux dire que c'est une équipe qui a une belle attaque offensive. Et je pense que s'il faille que nous puissions faire la différence dans ce match, justement, c'est qu'il va falloir que nous soyons bien sur le plan défensif et surtout disciplinés dans le jeu. Parce que si nous sommes disciplinés dans le jeu, je suis sûr que cette équipe aura du fil à retordre. Ça s'est démontré contre les grandes équipes. Peut-être aussi, Vision, c'est une équipe qui joue bien contre les grandes équipes. Nous l'avons vu avec Police, nous l'avons vu contre APR même aussi également. Et nous l'avons vu aussi contre Goli, là, qui aussi, même Kigali, qui peut-être a arraché le résultat, mais ça n'a pas été facile pour eux. Si nul n'était le pénalty que nous avons manqué à la fin du match, je pense que c'était un match qui devait se solder par un match de parité. Bon, je dis tout simplement que c'est une équipe que nous respectons, c'est une équipe qui sur le plan offensif produit du jeu, mais nous sommes convaincus que bon, voilà, d'ici là, samedi, au soir de cette journée, nous sommes convaincus que nous aurons notre mot à dire. Voilà un peu ce que je voulais en dire. Et merci aussi à vous. Good James, mu bintu bike aravuze ati Rayon Sport turayizi, ni ikipe nini, ni ikipe ikomeye, ni ikipe natwe nk'abakinnyi tuba twifuza gukina nayo,
turi beza kuko tuvuye gutsinda Bugesera by'umwihariko nkanjye sininjijwe igitego kubona clean sheet ni byiza kuri uyu mukino ati kandi turabizi ko ari ikipe mu makipe ifite ubusatirizi bukomeye turagerageza kwitegura mu nguni zose abatoza batubwiye ko tugomba kuba concentré kugira ngo twitware neza kuri uyu mukino ni James ubwo rero nibyi naba mvuzeho mbibutsa ko n'ikiciro cya kabiri bazaba bakina ejo twabigarukagaho ubwo niba ushaka kumenya uburyo fixtures zari zifashe cyangwa se zaba zifashe muri weekend n'uburyo utonde rumeze ikiganiro ku munsi w'ejo nasohoye ujyemo nicyo kibanza uze kujyaho rwose ukurikire ayo mu ndaki yo mu kiciro cya kabiri Rayon Sport na Vision niwo mukino The Bonds tuzaba turyamyo 5-5 reka dushimire Vision iba yagize gutya ikavuga ati namwe nago kuba bavuze ati namwe rwose reka tubambike kugira ngo dufatanye kuzatsinda Rayon Sport aba rero namwe nimundakarire kuko Vision nizakira umukino nyaboneka namwe umunsi muzakira Vision muzadutumire kuko ubu ngubu Vision ikeneye amanota n'amafaranga ubwo rero niyo mpamvu tuba tugomba kuyishyigikira kugira ngo tugumeze duteze imbere umupira wacu aba rero muzaze muhe Vision amafaranga iby'amanota byo muzagabane mu kibuga uzatsinda keye barango kere meilleur gagne uzaba mwiza azatsinde nuko mbisoje nitwa Jonathan Hazard mbashimire cyane mwese mwafashe umwanya mukadukurikira mugire weekend nziza.